Ubwo nawe yagafuze neza. Kamisha buno butugu ngo ni umubiri ni ubugufa kubukwafwara gusa. Ma chérie, ngwino nkubwire. Waramutse neza, ma chérie. Umeze neza se? Neza cyane, ariko usa neza mu gitondo shawo. Nawe urabibona rero. Ariko baragushyize ku cyango nk'umugore. Kuko mperuka nkugaburira nkaba ndeba inzara igiye kukwica, ibyo urya ubishyira he? Ntayo mpamvu uminsi umugore mwiza. Ariko rero ntabwo wabyutse mu gitondo wambaye gutya. Ugiye gushyiramo amaboko Ntabwo maze kwisa. Abantu bose ntibakurebe uko uteye, ntabwo uba uzi ko uri kutugayisha koko. Wambare neza ugafunge n'iyi mashini. Gafunge mu kwasi gafunge. Cyangwa imashini warayiciye? Rakaraka n'inzima da haciye mu None nureba ko wowe umuntu w'umusore ntabwo Reba. uri kubibona. Ibintu ni wane neza neza Ahantu neza. hose ndabona hose. Umva rero icyo nguhamagara rero, ikibasumba cyane gisumba abandi bose, umwamikazi w'umutima wanjye. Mbwira Inguma chérie, mbwira. Nyaruhanga. Ndakumva. Sasa rero urabizi rero ko dufite umwana w'umunyeshuri. Rero amafaranga yarabuze, ariko ndabona uriya mwana rero niba ajya kwiga niba atiga ntabwo mbizi. Ejo bundi yazanye amanota makeya, none yansajije nk'umuntu w'umuviye yaje nkumva ngo viye ndashaka ngo amafaranga y'ishuri. Ejo bundi yarazanye amanota makeya. Uriya mwana ubanza nawe agiye kutunanira, reka nze muhamagare ajye ku ishuri. Buretse maze nkubwire, uyu mwaka naza afite amanota makeya, muzahita musohokana muri uru rugo n'ukuntu nagukundaga tayari. None nzaba nziza umwana wawe wananiranye? None. Mbese nibyo mwigisha uzajya kubaza abarimu bamwigisha? Ako wa mugani kibwira kizi icyo kintu. Ngwino hano mwana, ujye ku ishuri. Sinzi nimba nzagerayo n'amaguru. Ese uva kitorogo? You know you can be prosecuted for Uva that. mwana. Ugiye ku ishuri, ugiye guhinga, ugiye muri siporo, ugiye ako si ikibazo. Ubundi nkubaza, ubundi ugiye ku ishuri, ugiye gucuruza imyenda, ugiye gucuruza ibikapu, ugiye gucuruza ibyahe? Akanura kazi. Hey! Ayé mi tèmi Ubikoraho se? bá mi. Nanyumvira ngo nawe warabyaye. Sibyo nakubwiraga se? Mbese? Cyagiye kamaze ngo uva cyane, dore nakwishyura amafaranga umwaka ushize. Uyu mwaka none nuzana amanota makeya, nzahita mfata aka gahanga ngakata nkajyane mu Bushinwa bampa amadolari. Urumva kitorogo? Sasa ngiye kuguha telefone ujya kubikuza amafaranga, urajyana na nyoko. Niwibeshye ukazana amanota makeya, urumva? Agakira fata. Bamuherekeje. Umwana w'ikirara yayigurukana, ndabona atasigaye asenga. Urugendo ruhire sha. Urugendo ruhire. Usize se ubwo ntabwo? Urankanga. Yamamaye kera cyane, yamamaye, yamamaye kera cyane, kubera cash nyinshi twabongerwa Conway, kubera cash nyinshi twabongerwa Conway, yamamaye. Ni beza nkawe se. Waribyaye. None ndaje mu kwereka. Waribyaye nawe, ariko nawe cyangwa none utarakecuru. Ehe, waratambaga mu basore no abasore bose batambukaga bagendaga bareba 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 bareba, ariko sha narabahize. Niyo Neza. mpamvu se wankunze, chérie. Nanjye niyo mpamvu naguze. Urashize none. Bana, hano. Ayé mi tèmi bá mi. Wababonye ariko? Mwiriwe abana banjye. Bana ba, dore rero umusaza wanyu yagiye ku ishuri, namwe muzitware neza, natwe mutubarujire amashuri, namwe mwige neza, ntimuzabe umusaza wanyu. Dore amaze iminsi ajya ku ishuri abwira ngo azaza ngo anzanire akantu kumwe. Mwebwe mwari ikintu Ariko se mwamubiziho? mama, ubundi ko mbona musaza wacu ngo azatuzanira ngo amatabi, niyo aba yagiye kwiga cyangwa niba bagiye kwiga, si uko nguko ibirara biza? Ntabwo uri kubyumva se? Ndi kubyumva mada, ndi kubyumva. Amaze iminsi numva ari kumbwira ati ngo azatuzanira ngo niba ari umugongo w'ingona ngo ni utuburira. Aho. Niko mbwira. Cegeka gato, umugongo w'ingona wawubwiwe n'iki wa mwana? Niko atubwira. Ayé mi tèmi bá mi. Njye maze no gusaza. Gusa aka kanya bajyaho abakobwa bageze biga. Ntabwo mbamira. Uyu nguyu yageze mu wa kane, uyu yageze mu wa gatanu, uyu nguyu yageze mu wa gatatu. Noneho niba mwiga neza, ndashaka kumenya ko mwiga neza. Hagira umwe noneho yegera hino, yegera hino ti wowe w'insoro. Nawe urukara muvuga n'icyongereza numva amafaranga mbishyurira none mugeze vuba vuba. Se nimutangira musuhuzanye uko bajya babigisha. Musuhuzanye. Muvuga cyane, ntabwo ndi kumva, amatwi yarapfuye. Good morning, good morning. How are you? I am fine. Amakuru se? Ayé mi tèmi bá mi. Bose batagerageza abana bawe. Ntabwo bagerageza namba na kiriya kirara cyane gipfa kugerageza. Wowe mu kanya uraza kumuhamagara mu ibintu akubwira. Umva rero. Nawe na good morning we nta niyazi. Umva rero chérie, rero aba bana niba bagiye tuganire n'ababyeyi babo, muba mugiye nta bwenge bwanyu. Umva, muba mugiye nta bwenge bwanyu, amafaranga yanjye ni kuyahamba, nta bwenge rwose. Urabona buriya bw'ubwana. Tubireke twishyure uriya muhungu wenyine, bari ababe abana bo mu rugo ntabwo tujya kwiga. Ahubwo aba bana mbona ntabwo baba bagiye kwiga, baba bagiye kwikinira za mbyino ngo zazi neza numva ngo maze kuzibagirwa bazita bukira, ngo ndashaka kwibera umwana wa nyonyo. Nabwo ya danse se mbesera abana, mbesera abana ahubwo umuntu. Kandi babiciye kuri wowe. Ute mugabo mwiza? Agaburirwa ibisiga byo kwa nyoko. Nakubwiye ko Jesus is ufite Lord. umukobwa urangije kaminuza. Mfite umukobwa warangije kaminuza. Kaminuza. Chérie, ubona aho Utikoraho. bidasekeje. Zifashe. Uwo mukobwa se ni uwuhe? Ahubwo tubereke, avuga ko warangije kaminuza. Bamwita Fabiola. Ari hehe? Muri kumwe se? Turi kumwe nyine. N'urwo rukweto ruhengamye. Eh, njye ntabwo nikoraho bro. Umusaza wabwiye akakugongeza n'udusiripa cyangwa? Ah, njye ni ukuba narihetse njyewe ntazo wangu. Izi ngizi ni izi nkweto ubona rero ntizigezweho. When you want to use your life. Ni iz'abatwitsi Abandi bazarashize. ziteruta abana biga université, urumva? Umukobwa se ni uwuhe? Ngaho mutwereke, ni uyu nguyu se? Eh, bamwita Fabiola. Wamubonye ukuntu ufite umwana mwiza? Ayé mi tèmi Ahubwo reba bá mi. ikibazo bafite, reba ubu butaratara kambaye, wagira ngo ni umwana wo muri Oya, kaminuza. Noneho urebye iki ngiki wagira ngo ni icya manini cyane hepfo neza mu gishanga. Gakomera cyane. Byanyara. Aka gashize ko ni akahise abagore be. Umukobwa yarangije kaminuza yambaye kamambiri. N'uyu bavugaga se? Ni uwo nguwo bari Yego, bose ntabwo yesu twataramye. Ntashira arebye ubona hari ibirenze ci. Ubukabutura bw'abana b'imyaka 5. Ehe, utamvugira ikote yanjye ma. Ahubwo muba w'imyaka Uzi 2. ibishoro ihagaze. Nawe uri kubibona. Uzi ibishoro ubumagaze. Kandi ariho n'ubundi nayisize. Nta na gatosho ugira. Njyewe? Ugira smart. Yego ko mana sha murashe. Ariko rero bro, None se bro, burya aha niho warunze. waruje kumbwira ngo Njye umukobwa urangije kaminuza, urumva nanje Ni uyu nguyu kumukwereka. se? Ni uyu nguyu wamubonye? Yewe, nawe Wamubonye ukuntu ari icyuki? Yewe, nawe ufite umukobwa si ugaseka. Yewe. Kubera iki? Ko ari wo nkunda se? Ni si nguyu se? Dutumira mu rugo. Baretse gato. Turebe. Iyo niyo vision igezweho. Eh, ubwo ngo Ni gutyo kuri ubwo byaba ari kunyanduza bya se, uri sinuza. kunyanduza. Ni gukwanduza. Mwanduza ngo mwamutangiye kurengera, mwamutangiye kurengera. Wari ukoze kuza kumunyereka, ngaho nimuca imyate mu gihugu. You think say they wise? Salama shaki bebe. Uvuye ku ishuri se? Reka maze ntore itafari wacana we. Ndabasura amata. Uyu mwana ni arasumbuza. Uratinyuka ukabwira papa wawe gutyo, nta n'isoni ufite? Okay, wabaye uwa kangahe? Urashize none. Mu banyeshuri 100. Reba ukuntu urutugu rwa ukuntu ruba rwabaye. Nirwa nikoreye amadafari kugira ngo mbone amafaranga yo kukwishyura. Rutonyetse ubu wakwishima. Nyamara wa mwana we, mu kanya nawe uzaba umugabo wumva ukuntu papa yirirwa avunika. Ntabwo yirirwa yiyuha akwiye kugira ngo abone amafaranga kuri ishuri wige neza. Ahubwo ngewe ndi no gukererwa kanigira. Ayé mi, tèmi bá mi. Hambirwa n'amacinya yo mu mpeshyi, ugiye he? Kujya muri aya menyo yawe mbere azi icyo bajya. Iki cyana nzagikora. Urashize none. Isoni si urabona zifite. Kubyara nabi, reka nkubwire mata, kubyara nabi, tega amatwi nkubwire, kubyara nabi ibiruta niko yapfa nkamushyingura. Chéri, reka nkwambike kano. Yiyambikira agakobote niwo mpamvu. Gusa ku muhanda kandi Ntacyo ntabwo ari bitwaye. byiza abantu bose bari kumwe. Ariko rero nkubwire rero wa mudamu we. Sha, ibiruta niko wari kujya muri ONAPO kabisa, niko nabibona. None se ko ari umuhungu nabyaye nyine, wagira ngo mbigenze gute? Nta kundi nyine, yarandumbiye, none se nabigenza? Kuko nakubwiye wabyumvishe, byari kuruta niko wari kujya muri ONAPO, siwongere kubyara. Nanjye nta kindi cyana nzongera kubyara, nzagumana Ntabwo kiriya bavuga cyonyine. icyana, bavuga umwana. Urumva nkuko nabikubwiye, ibiruta niko wari kujya muri ONAPO. Nanjye byihore, nta wundi mwana nzabyara. Fazaye nzara umwana w'ahandi hantu, tubare tuzana twire, tubare we dufashe, sibyo? Mba Uriya niriwe mwihore ntazabyimenyere. Umva, mba niriwe nkunuka, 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 reba ukuntu mba nabaye, nirirwa nshaka amafaranga ngo ndi kwishyura kiriya kiturago cy'icyana. Reka nkubwize ukuri, ibiruta niko nari kuyafasha abana b'imfubyi bikagenda. Mwihore, nta kundi nyine, tuzara umwana tuyafashishe, nawe yigire, uzamenya ubwenge, nakura azatumenya ko twamumenye. Niko bimeze. Reka nkomeze nce inshuro nze kubona n'ibirayi tuza kurarira mpfa kukigabura. Ntari bugumye ushakishe iposho. Ndagusanga mu rugo. Ntaribi. Urakoze. Sawa. It was at this moment that he knew.